Kumbe bari batetse inyama walahe. Arije kwiyabura batetse inyama. Umuro w'inyama. Ndavuga ati ndi yabura amaze kuzirya nzijyane nazo nzipfane n'inyama bro nago napfana n'ibishyimbo. Pane n'inyama, pane n'iroti. None se hari umuntu wigeze ubwira ko ufite gahunda yo kwiyahura? Eka reka. Ndavuga ati ugira ngo mpfane n'amadegede reka mpfane n'iroti walahe. None se umaze kuzirya byagenze gute? Maze kuzirya naravuze isi niyo ya mbere iryoshye. Yawe ati none urashaka ngo isi iryoshye. Mary yankubita atankubita. Wari warya mu mwijima. Umeze neza cyane. Ndambika inda gutya ndavuga aho. Uyu ukora akoraho gake. Nari niyahuye ntaragi inyama nyinshi. Ni nk'agaki wakoze kabisa ujya wibuka ukavuga utaka akantu karifani kabisa kararenze. Umuntu aba yarakoze boro nyinshi ariko boro ntibuka nakoze. Bro ni boro ya danje. Byagenze gute? Bro nashatse kwiyahura. Ndabona ukuntu umuntu yiyahura. Ati ubuzima ndaburambiwe nshaka kwiyahura bro. Ese niki cyane cyakubayeho? Urabona imbwa, imbwa zizi. Imbwa. Ushobora kuba uriyo ariko ntabizi wenda. Samu yabaye umudepite bro. Ngewe na. Yagiye muri politiki. Ari muri politiki. Ubu hehe no gukora? Noneho basigaye badutandukanya nabi. Bakavuga ati uyu ni ya mbwa cyangwa ni wa mudepite. Yarakabwa kakabwana kabaga muri karitsiye bro. Nk'agatera amabuye byatari nkavuga ati aka kabwa pfu. Kamoka kanananutse. Wabonaga katakurya. Ikintu cyanangaje bro. Hashize imyaka icumi nasanze ako kabwa karabonye akazi. Niko gasaka abantu ku kibuga cy'indege. Yambwa nateraga amabuye. Njya ku kibuga cy'indege. Ari iri munsaka irambona ndavuga ndapfuye. Uzi kubona imbwa yarabonye akazi. Warayiteye amabuye. Ni nk'uko wabonye akazi ndavuga. Choice Live. Yes, turi kumwe n'umustar. Big time, big time, big time, man. Big time. Ubuse hari umuntu utakunze so? Turabaye turabakira mu gikorwa mwakunze muri bashami si murango ni se bagabo. Cyangwa se Seti Zubi Comedy. Seti Zubi Comedy. Ariko ubu kivuga ikintu cya Zubi Comedy. Buri gihe nyitangira kubamenya nari nzi ko nta hantu wajya Sam adahari. Sam bimeze bite? Cyangwa ahugiye mu bintu by'ama... I'm not a gay. I'm not a gay. Ariko wenda mushobora kuba abavandimwe. Sam yabaye umudepite bro. Ngewe na... Yagiye muri politiki. Ari muri politiki. Ubu hehe no gukora? Noneho basigaye badutandukanya nabi. Bakavuga ati uyu ni ya mbwa cyangwa ni wa mudepite. Noneho se nkibaza Sam agumye muri komedi. Bajya bavuga gute iyi ni ya... Bro, uvuze imbwa mpano. Oya, ntabwo ari njye wayivuze. Kereka niba ari mu mutwe. Ese buriya ntabwo yaba umudepite n'ubundi akaba ari n'umukomedi. Ya, birashoboka kuko na perezida wa Ukraine niwe ni perezida kandi yahoze ari komedian. Ako ntabwo akiri umukomedi. Ya, yabivuyemo ariko iyo ubonye posti nk'iriya nyine wivamo. Ese nkawe nk'ukuntu uzi Sam, uba wumva kuko yakicara hariya kabisa mu nteko ishinga amategeko. Agatanga igitekerezo kabisa kitarimo ubuse. Umuntu ugishinga amategeko erekana nabo baba bafite stress baba bakeneye abantu. Noneho nuko ujyamo akazajya basetsa ariko ni umuhanga yize masters muri communication ni umuhanga ahubwo abantu bamutore. Baba babonye umuntu uhagarariye urubyiruko mwiza it's a comedian afite ama platform manini ashobora kubwira urubyiruko rwose muri rusange mu buryo bworoshye. Buriya social media ni ikintu gikomeye so I wish ko bamutora kabisa. Yes, Seti Zubi Comedy. Abakunzi ba The Choice Live ntabwo bari baguherutse. Undi uhugiye mu biki? Yo, man, mfite show bita Iwacu Comedy. Iwacu Summer Comedy Festival izabera muri Expo Ground i Gikondo. Numuye buri munyarwanda wese azaze ni tariki 9 tuzazana mu comedy kuva muri Nigeria bita King Slay cyangwa na Akiruta Imana uvuga ngo this world no balance. Wa munyarwanda ngo ni inshuti ya His Excellence. Avuga ati mu Rwanda iwacu. President of Rwanda. Niko kabora akunda kuvuga. Avuga ati kabisa ibyo bintu muri gushaka iwacu mu Rwanda ntabwo tujya tubikora. Urugero nko kurya ubugari. Ibintu nk'ibyo. Ni fresh cyane umaze guperforminga muri Gen Z. Bigenze neza cyane. I didn't perform like nanjye kwamamaza show yanjye. Njye ubundi performing isaha. Iriya ni sample, just a sample. Buriya ntabwo wa performance. Ndi umupro na umperforming. Umaze gutanga sample muri Gen Z. N'abakunzi ba The Choice bakubite sample. Ya. Sample rero ukuntu imeze. Bro, urabona imbwa. Imbwa zizi. Imbwa. Ushobora kuba uriyo ariko ntabizi wenda.
cyangwa kugubwira imbwa nese uvuze imbwa imeze nkanje cyangwa cyangwa kuvuga imbwa wende ukavuga ati umuniga arambuze mane eh okay vuga nari bindaza kumva niba niyumva imbwa zisanzwe bro imbwa za uwu rakabwa kakabwana kabaga muri karitsiye bro nkagatera amabuye byatari nkavuga ati kakabwa pfu kamo kakana karananutse wabonaga katakurya ikintu cyanangaje bro hashize imyaka 10 nasanze ako kabwa karabonye akazi niko gasaka abantu ku kibuga cy'indege yambwa nateraga amabuye njya ku kibuga cy'indege ari iri munsakirambona ndavuga ndapfuye zikubona imbwa yarabonye akazi warayiteye amabuye ni nkuko wabonye akazi nda Setaranyibasiye cyane none se ubwo waretse kunyibasira ugatanga sample yeah bro umukomediye ntagatanga sample muraganira so abantu ikintu cya mbere ndabatumye muri wacu sama comedy festival izabera muri expo ground ikikondo hari abakomediye benshi Kingsley from Nigeria abantu baramwemera abakomediye bose barahari tuzishima tuzabyina tuzarya bizabimeze neza yes uzabuhari cyane ariko seti abantu b'abakomediye abantu b'abakomediye bajya mugira ibibazo byane cyangwa ngo byo kutabaseriye uri umwana ni nk'agaki wigeze ukora kabisa ukavuga uti nyamara ashobora kuba afite impano yo gusetsa cyangwa se ngo undi muntu akakora akavuga ati nyina wa mwana we ugiye mu isetsa rusange wasetsa abantu ni nk'agaki wakoze kabisa ujya wibuka ukavuga uti aka kantu karifani kabisa kararenze umuntu aba yarakoze boro nyinshi ariko boro nibuka nakoze bro ni boro ya danje byagenze gute bro nashatse kwiyahura ndabona ukuntu umuntu yiyahura abati ubuzima ndaburambiwe nshaka kwiyahura bro ese ubundi iki cyane cyakubayeho sinzi tu wakundi nyine userera na mere wawe mere yaragukubise ati ndiyahura ndavuga ndiyahura bro kumbe bari batetse inyama walahi arugiye kwiyahura batetse inyama umuro w'inyama ndavuga ati ndiyahura amaze kuzirya nzijyane nazo nzipfane n'inyama bro ntabwo napfana n'ibishyimbo pane n'inyama pane n'iroti none se hari umuntu wigeze ubwira ko ufite gahunda yo kwiyahura kareka ndavuga ati aho ugira ngo mpfane n'amadegede reka mpfane n'iroti walayi none se umaze kuzirya byagenze gute maze kuzirya naravuze isi niyo ya mbere iryoshye ati none urashaka ngo mbe isi iryoshye mbere yankubita atankubita wari waryo umwijima umeze neza cyane ndambika inda burya ndavuga aho uyu ukora akoraho gake ntiyahuye ntarajya inyama nyinshi uyu ni seti muramwumva cyane mwamukunze muri Zubi Comedy ariko yabatumiye no mu iwacu ndakeka ko bazaba hari natwe tuzaba duhari the choice by the way ndayikunda very supportive I love you n'abafana banjye ndabashimiye kuba muri kureba the choice tonight cyangwa se sinzi igihe kizaza the choice y'umwanya breast peace and love man umuntu twari bukorane yagezeho fresh cyane urakoze yeah man the choice live